ikaze kurubuga uri uwagaciro aho utuza ugahumeka ukiga ndetse ukiha uburenganzira bwo kuba uwo uriwe. Ndi Ivete Ingabe umwari hambabona nk'abagaciro kuko muhishwemo iby'agaciro. Ndabasuhuje. Uyu munsi nateguye ikiganiro cyitwa Ubuzima urabwerekeza he. Ni ikiganiro kigenewe wowe udafite amahitamo, uri gushaka icyerekezo uha ubuzima bwawe kandi ugomba gufata icyemezo. Ariko mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu, ndabasaba by'umwihariko ibintu bibiri: gukanda kuri subscribe aribyo abone, bityo nimucikwe n'ibiganiro bizasohoka, ndetse no gusangiza bagenzi banyu maze twese tubashe kuzamukira hamwe, ntihagire usigara, twese dutere imbere. Urashaka aho werekeza ubuzima bwawe ntuhabona. Inzira zakubanye nyinshi kandi ugomba gufata icyemezo. Mu buzima iyo tugeze mu bibazo, hakagera igihe cyo guhitamo icyerekezo duha ubuzima bwacu ndetse no gufata icyemezo, ibintu bitubana byinshi mu mutwe. Ubwoba bukadutaha, maze bamwe bukabamugaza ntibave aho bari. Ndetse kenshi na kenshi igitekerezo cyo gufata icyerekezo cyaza, tugasa nk'aho tukirengagije. Tugatekereza iyo ntera tugiye gutera kubera ubwoba bwo kubura byose cyangwa bwo gusubira ku rwego twibwiraga ko twari twararenze. Hari n'igihe duhubuka nabyo biturutse mu bwoba. Twe tukabyita ko tutifuza guta igihe. Ibi byose bikazatuviramo guta igihe. Ibyemezo dufata nibyo bidukorera inzira y'ubuzima ndetse bifite imbaraga nyinshi mu iterambere ryacu. Ibyagufasha: icya mbere, wikwifungirana. Wikwemera kurengwa n'ibibazo, ikunde. Fata icyemezo cyo guhaguruka. Ibuka za mbaraga zikugejeje kuri uru rwego. Icyo gitekerezo ukigumishe mu mutwe. Maze mu mbaraga ufite ubu hamwe na cya gitekerezo cy'ubutwari bwawe, wihe uburenganzira bwo gutangira gusohoka uva aho uri. Ushake ubumenyi ukeneye ndetse n'ubufasha. Uko icyemezo kiremereye niko gisaba ubumenyi bwinshi. Uburyo wamenyereye gukoreramo ntibuhindura ubuzima ufite ubu, ndetse ntibushobora gutuma uhitamo icyerekezo uha ubuzima bwawe. Ahubwo ugomba gusohoka ugashaka ba bandi wizeye ndetse bafite ubumenyi bwerekeranye n'ikibazo ufite ndetse n'icyemezo yifuza gufata. Bazagufasha gutekereza ukundi, bityo ukoreshe ubundi buryo ku buryo uha ubuzima bwawe ikindi cyerekezo. Aha gusohoka mu bihe turimo mu bihugu bitandukanye ubu ntibishoboka, ni ugutegereza kugeza tubasha gusohoka kugira ngo tutanduzanye. Ubona gukoresha telefone cyangwa kwandikira uwo muntu wagufasha bishoboka, nabwo wagerageza. Icya kabiri ni ukwegera Uwiteka Imana, ukemera kuyoborwa nayo, ukayibaza icyerekezo ugomba gufata, kuko iyo nzira ushaka irayizi ndetse izi iherezo ryayo. Nicyo gitangaje. Ni wowe wo kongera imibanire yawe nayo, kwiga ukwivuga cyangwa kwibuka uburyo ivugana nawe, bityo ukabasha kumva rya jwi rye rikuyobora, rikugira inama, rikurinda kandi rikwereka inzira nyayo ugomba gukurikira. Ntuzatakara.
shaka rwa rumuri yegere ibashe kukugira inama icishe bugufi wigendera ku buhanga bwawe kuko ahuri ntubasha kubona ndetse no kumva birakugoye amajwi yamaze kukubera menshi ntuzi ibyo ugomba kumvira icya gatatu kwegera abantu banyuze muri icyo kibazo ukabasha kumva uko bagisohotsemo ibyemezo bafashe uko babashije guha ubuzima bwabo icyerekezo ibyo bituma ubona ikibazo urimo ukundi maze ukurikije ibyifuzo byawe ugahindura imitekerereze ibi bikagufasha mu gufata icyemezo ndetse no guhitamo icyerekezo twibuke ko imitekerereze yacu ari igenga imyitwarire ndetse n'ibikorwa byacu bya buri munsi ibi bikaba ari byo bikora ubuzima dufite kugeza magingo aya icya kane iyo wongeye kwemerera Uwiteka ngo akuyobore ukishyira mu mwanya wo kwifuza kumva ijwi ry'Uwiteka ndetse ku rundi ruhande waramaze gushaka ubufasha bwo hanze muri ba bandi bafite ubumenyi na ba bandi baciye mu kibazo nk'icyo urimo igikurikiyeho ni ukwiga kwiyumva ndetse no kumva rya jwi rikurimo icyo rikubwira kuko igisubizo kiri muri wowe Uwiteka akigushyiramo kandi kiguha amahoro nta cyemezo ugomba gufata niba wumva muri wowe nta mahoro arimo abo hanze bazaguha inama zizagufasha ariko igisubizo kiri muri wowe kuko Uwiteka kigushyiramo icyemezo ntigifatwa umuntu afite umujinya cyangwa ubwoba gifatwa umuntu afite umutuzo gishobora kuba ari icyemezo kubo hanze kigaragara nk'amakosa ukoze mu buzima ariko we watekereza kugifata ukumva ufite umutuzo icyo cyemezo cyiza iyo ugifashe usigarana amahoro muri wowe uko cyaba kiremereye kose icya gatanu ni ugushishoza mbere yuko ufata cya cyemezo kikujyana mu cyerekezo we nk'umwana w'umuntu utekereza ko ari icyerekezo cyiza banza urebe ku ruhande rwawe igihe cy'ubuzima urimo niba koko icyo cyerekezo ugiye gufata gihwanye n'igihe urimo cy'ubuzima kuko Uwiteka akora ibintu byiza mu gihe nyacyo ushobora kuba ufite icyemezo cyiza mu cyerekezo nyacyo ariko atari mu gihe nyacyo ihuze n'Uwiteka akuvugisha wibuke za nama za ba bandi witabaje abafite ubumenyi cyangwa abaciye mu kibazo nk'icyawe maze wumve rya jwi rikurimo urebe n'igihe urimo cy'ubuzima niba ari igihe nyacyo ibi byose iyo bihuye kandi ufite amahoro muri wowe ubasha gufata cya cyemezo ngibyo ibyagufasha gufata icyerekezo kivuye mu cyemezo cyiza mbaye mbashimiye muri abagaciro mufite ibibari ku mutima mwifuza kusangiza ntimutegwe mwanyoreza ubutumwa kuri 00 31 65 75 47 477. Subiremo 00 31 65 75 47 477. Ikaze muri isanga ndetse mwiha uburenganzira bwo kwandikaho umunsi uko mubona ibiganiro funguye amaboko yombi mbashe kubafata ikiganza mweme maze mubashe kuba abo mugomba kuba
naho mu kiganiro gikurikira.